Batandukanye, inshuti n'abavandimwe, basuhuza batashye muri gahunda y'indirimbo zasabwe. Reka nongere ntashye abakunzi b'umusara, abo twakundanye kuva kera cyane, duhujwe n'amaraso ya Kristo. Burya ndabakunda kandi nkabakumbura, ubwo tukiri mu isi bitatworohe, kubura twese ngo duhoberane, maze dushira n'urukumbuzi. Nyamara dufite umunsi twateguriwe, Umwami Yesu wadukoye igici, niho tuzishima tunezererwe, tuzaba n'ubudatandukana nshuti, niho tuzashira n'urukumbuzi. Mbonye akanya rero reka mbahe intashyo, gira ntumubiri n'ubugingo bwanyu, birarindwe ntibikabeho umugayo. Muri iyi minsi y'umwijima mubi, birarindwe ntibikabeho umugayo. Muri iyi minsi y'akarindagiza nshuti, birarindwe ntibikabeho umugayo. Iyi si yacu yari nziza cyane, kuva Imana ikiyiduha ngo tuyiyobore. Iherezo, iherezo rya byose riraje. Tukiri hamwe twarakundanaga, tukaganira tugasurana. Emwe bantu mwese mukiri hano mu isi, abibwira mu isi yuko mujya mu ijuru. Burya ndabakunda kandi nkabakumbura, ubwo tukiri mu isi bitatworohe, kubura twese ngo duhoberane. Bavandimwe bene data nshuti za Yesu, bakuru n'abato twongere tumushime, kubw'agakiza n'urukundo. Torero ry'Imana, untega amatwi njyewe mbibwirire. Nishimwa nyagushimwa kuko wankuye ahakomeye. Nimuze murebe urukundo Imana yakunze abantu, irugira akagiru yemwe bakundwa. Bavandimwe bene data ibi bihe birakomeye, ndabona iminsi ya nyuma irimo kwigaragaza. Iyi si yacu yari nziza cyane, kuva Imana ikiyiduha ngo tuyiyobore, none twamaze kuyihisura itagira iba, abantu mu bandi. Mana yaduhaye isi ngo tuyibemo, mu mahoro n'umunezero utagira ingano, none abantu mubandaho kwifurizanya amahoro, turifurizanya agahinda n'umubabaro, abantu mu bandi. Abantu mu bandi mu gusebanya, abantu mu bandi mu guhuguzanya, no mu kutifurizanya kumererwa neza, abantu mu bandi wagira ngo niyo ntego. Bantu urabyara ntibakwifurize guheka, babona wikiriye bakakwifuriza gukena, abantu mu bandi. Kera abavandimwe barakundanaga, bagakorerana neza mu bintu byose, ibibazo byavuka bakabyikemurira. None indani ntiyatumye inshuti iruta umuvandimwe, abantu mu bandi. Bano turapfa amasambu n'ibindi by'isi, aho kujya mu gacaca ngo twiyunge. Ubwo ngombwa hafi bwabaye amacumu n'imihoro, amarozi n'ibindi bitadusiga amahoro, abantu mu bandi, abantu mu bandi twashyize mu gaciro, tukareka kugaya ibyo twahawe n'Imana, twibizaga iby'abandi, ahubwo tugaca mu nzira ibereye ikiremwamuntu, abantu mu bandi, abantu mu bandi twashyize mu gaciro, tukareka kugaya ibyo twahawe n'Imana, twibizaga iby'abandi, ahubwo tugaca mu nzira ibereye ikiremwamuntu, abantu mu bandi. Abantu mu bandi twashyize mu gaciro, tukareka kugaya ibyo twahawe n'Imana, twibizaga iby'abandi, ahubwo tugaca mu nzira ibereye ikiremwamuntu, abantu mu bandi. Iherezo, iherezo, iherezo rya byose riraje. Iherezo, iherezo, iherezo rya byose riraje. Iherezo ry'abasinzi n'abasambanyi, iherezo ry'abajura n'abanyabyaha bose, ubiturwe ibihwanye n'ibibi bakoze. Abakiranutsi bo bagiye guhembwa ibikwiranye n'imirimo myiza bakoze. Nabonye ubwenge buruta ubundi, burya kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Ni koko abatabizi bicwa no kutabimenya. None se ninde wambwira iki gihe kigeze? Iyo nitegereje iki gihe turimo, nsanga twegereje iherezo ry'isi. Ariko aho gutekereza iyo ugana, urushije kubabaza Imana yakurinze. Iyo nitegereje iki gihe turimo, nsanga twegereje iherezo ry'isi. Ariko aho gutekereza iyo ugana, urushijeho kubabaza Imana yakurinze. Iki gihe turimo si icyo gukinisha, kuko ari igihe cy'intwara n'intwari zinaniwe. Mana y'impuhwe n'urukundo tabara itorero, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Iki gihe turimo si icyo gukinisha, kuko ari igihe cy'intwara n'intwari zinaniwe. Mana y'impuhwe n'urukundo tabara itorero, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Turakagana amakuba bigose isi, Intambara, ibyorezo n'ibindi byavuzwe, ibyo byose urabibona n'amaso yawe, ariko nta n'ubu nturakamenya aho ugeze. Turakagana amakuba bigose isi yacu, intambara, ibyorezo n'ibindi byavuzwe, ibyo byose urabibona n'amaso yawe, ariko nta n'ubu nturakamenya aho ugeze. Iki gihe turimo si icyo gukinisha, kuko ari igihe cy'intwara n'intwari zinaniwe. Mana y'impuhwe n'urukundo tabara itorero, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Iki gihe turimo si icyo gukinisha, kuko ari igihe cy'intwara n'intwari zinaniwe. Mana y'impuhwe n'urukundo tabara itorero, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Imana yarakurinze ibyago byahise, si uko warutaga benshi bamaze gupfa, ariko kwita ku mbabazi z'Umukiza urushijeho kwirengagiza ibyo yakoze. Dore Imana yarakurinze ibyago byahise, si uko warutaga benshi bamaze gupfa, ariko kwita ku mbabazi z'Umukiza urushijeho kwirengagiza ibyo yakoze. Dore ibya mbere byarahise ariko ibindi biraje, kandi ibije byo birusha ibya mbere kuba bibi. None se kuhemukira iyo Mana yakurinze, ibikomeye kubicuza uzatakira nde? Dore ibya mbere byarahise ariko ibindi biraje, kandi ibije byo birusha ibya mbere kuba bibi. None se kuhemukira iyo Mana yakurinze, ibikomeye kubicuza uzatakira nde? Tabara dutabare Mana y'urukundo, Satani ageze kuce itorero ryawe. Ubwenge no kwihangana muri iki gihe, Mana tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Tabara dutabare Mana y'urukundo, Satani ageze kubuce itorero ryawe. Ubwenge no kwihangana muri iki gihe, Mana tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Iki gihe turimo si icyo gukinisha, kuko ari igihe cy'intwara n'intwari zinaniwe. Mana y'impuhwe n'urukundo tabara itorero, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Iki gihe turimo si icyo gukinisha, kuko ari igihe cy'intwara n'intwari zinaniwe. Mana y'impuhwe n'urukundo tabara itorero, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Mana y'impuhwe n'urukundo tabara itorero, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Mana y'impuhwe n'urukundo tabara itorero, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Pawulo yavuze. Pawulo yavuze. Pawulo yavuze. Pawulo yavuze. Bakunzi b'umusaraba, intashyo ku mugenzi ujya mu ijuru. Tukiri hamwe twarakundanaga, Tukaganira tugasurana, none bakundwa aho dutandukaniye ntitwashoboye guhura ngo tuganire, turebere hamwe ibyiza cyangwa se ibibi twahuye nabyo nyuma y'ibyo bihe. None rero bakundwa nshuti z'Imana, yewe nararebye ndatekereza, nsanga atari byiza kurekera iyo ntatahije abagenzi bajya mu ijuru. Nibwo mfashe gitari ndacura n'urukumbuzi rwinshi cyane ngira nti: yemwe bene data namwe bashiki banjye, muraho neza mugira amahoro, ntacyo mbahaye muhore mwiteguye, ibyo mukora byose mukora n'urukundo, mwibuka gutaha inshuti z'umusaraba, mukumbuzanye gakondo yo mu ijuru, ukungamiye saraza ntazatinda. Abari hirya no hino nimukomere, mukomeze urugendo mwatangiye, nubwo ari rurerure kandi rukomeye, ariko ku iherezo tuzabona Mesiya. Natwe abandi turaho turashima Imana yo yadukunze ikaduha agakiza, kandi twibukiranya aho ibihe bigeze ngo tutazasigara muri iyi si icyuye igihe. Yemwe bene data namwe bashiki banjye, muraho neza mugira amahoro, ntacyo mbahaye muhore mwiteguye, ibyo mukora byose mukora n'urukundo, mwibuka gutaha inshuti z'umusaraba, mukumbuzanye gakondo yo mu ijuru, kuko Umwami Yesu araza ntazatinda. Ngaho rero bakundwa mugira amahoro, Imana yasezeranije abayikorera, kandi musaba ubwenge muri iki gihe, amayoberane yihereza atatubuza ubugingo. Nuko rero bakundwa muhana amahoro, kimwe no guhimbaza bikore muri mwe, murangize intego mwiyemeje, kandi murangwe iteka n'ikinyabupfura. Tanga urugero rwiza muri bagenzi banyu batagize amahirwe yo kugera aho mugeze. Kandi tumenye ko kuri iyi si ducumbitse turi abagenzi twigendera, kumaranira iby'isi ntacyo bimaze, icyangombwa mu buzima ni ugukorera Imana. Yemwe bene data namwe bashiki banjye, muraho neza mugira amahoro, ntacyo mbahaye muhore mwiteguye, ibyo mukora byose mukora n'urukundo, mwibuka gutashya inshuti z'umusaraba, mukumbuzanye gakondo yo mu ijuru, kuko Umwami Yesu araza ntazatinda. Yemwe bene data namwe bashiki banjye, muraho neza mugira amahoro, ntacyo mbahaye muhore mwiteguye, ibyo mukora byose mukora n'urukundo, mwibuka gutashya inshuti z'umusaraba, mukumbuzanye gakondo yo mu ijuru, kuko Umwami Yesu araza ntazatinda. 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 Yemwe bantu mwese mukiri hano mu isi, abibwira mwese yuko mujya mu ijuru, ko mbona inzira ari ntoya kandi iruhije, ariko inkaba mbona ugenda uko wishakiye. Yemwe bantu mwese mukiri hano mu isi, abibwira mwese yuko mujya mu ijuru, ko mbona inzira ari ntoya kandi iruhije, ariko inkaba mbona ugenda uko wishakiye. Ujya mu ijuru tuvuga si ugukina oya, ujya mu ijuru tuvuga si amazina, ujya mu ijuru tuvuga si amadini oya, ujya mu ijuru tuvuga ni ukwihana ibyaha byawe. Ujya mu ijuru tuvuga si ugukina oya, ujya mu ijuru tuvuga si amazina, ujya mu ijuru tuvuga si amadini oya, ujya mu ijuru tuvuga ni ukwihana ibyaha byawe. Bamwe baravuga ngo iwacu ni mu ijuru, abandi bati natwe dufite ibyo byiringiro, nyamara wakwitegereza ukabura imbuto z'ijuru. Bamwe baravuga ngo iwacu ni mu ijuru, abandi bati natwe dufite ibyo byiringiro, nyamara wakwitegereza ukabura imbuto z'ijuru. Ujya mu ijuru tuvuga si ugukina, ujya mu ijuru tuvuga si amazina oya, ujya mu ijuru tuvuga si amadini oya, ujya mu ijuru tuvuga ni ukwihana ibyaha byawe. Ujya mu ijuru tuvuga si ugukina oya, ujya mu ijuru tuvuga si amazina oya, ujya mu ijuru tuvuga si amadini, ujya mu ijuru tuvuga ni ukwihana ibyaha byawe. Nubwo ubyirengagiza ni kenshi wabyigishijwe, uburirwa buri munsi ariko ntubyitayeho, nyamara ukagenda uvuga ko waremewe kujya mu ijuru. Nubwo ubyirengagiza ni kenshi wabyigishijwe, uburirwa buri munsi ariko ntubyitayeho, nyamara ukagenda uvuga ko waremewe kujya mu ijuru. Ujya mu ijuru tuvuga si ugukina, ujya mu ijuru tuvuga si amazina, ujya mu ijuru tuvuga si amadini oya, ujya mu ijuru tuvuga ni ukwihana ibyaha byawe. Ujya mu ijuru tuvuga si ugukina oya, ujya mu ijuru tuvuga si amazina, ujya mu ijuru tuvuga si amadini oya, ujya mu ijuru tuvuga ni ukwihana ibyaha byawe. Reka ubwo burozi bwawe ubusinzi n'ubujura, reka ubusambanyi bwawe ishyari n'urugomo, ibindi uzi neza nawe wirengagiza, maze ubone kuvuga ko waremewe kujya mu ijuru. Reka ubwo burozi bwawe ubusinzi n'ubujura, reka ubusambanyi bwawe ishyari n'urugomo, ibindi uzi neza nawe wirengagiza, maze ubone kuvuga ko waremewe kujya mu ijuru. Ujya mu ijuru tuvuga si ugukina oya, ujya mu ijuru tuvuga si amazina, ujya mu ijuru tuvuga si amadini oya, ujya mu ijuru tuvuga ni ukwihana ibyaha byawe. Ujya mu ijuru tuvuga si ugukina oya, ujya mu ijuru tuvuga si amazina, ujya mu ijuru tuvuga si amadini oya, ujya mu ijuru tuvuga ni ukwihana ibyaha byawe. Ujya mu ijuru tuvuga si ugukina, oya. Ujya mu ijuru tuvuga si amazina, ujya mu ijuru tuvuga si amadini, oya. Ujya mu ijuru tuvuga ni ukwihana ibyaha byawe. Ujya mu ijuru tuvuga ni ukwihana ibyaha byawe. Reka nongere ntashye abakunzi b'umusara, abo twakundanye kuva kera cyane, duhujwe n'amaraso ya Kristo. Burya ndabakunda kandi nkabakumbura, ubwo tukiri mu isi bitatworohe, kubura twese ngo duhoberane, maze dushira n'urukumbuzi. Nyamara dufite umunsi twateguriwe, Umwami Yesu wadukoye igici, niho tuzishima tunezererwe, tuzaba n'ubudatandukana nshuti, niho tuzashira n'urukumbuzi. Mbonye akanya rero reka mbahe intashyo, ziranta umubiri n'ubugingo bwanjye, birarindwe ntibikabeho umugayo. Muri iyi minsi y'umwijima mubi, birarindwe ntibikabeho umugayo. Muri iyi minsi y'akarindagiza nshuti, birarindwe ntibikabeho umugayo. Kandi bene data mwibuke umuhamagaro, dore bamwe muri mwe babonye ishitamba, bata umwambaro mwiza bambitswe, bo nabo bashaka ibigezweho. Mugenzi wanjye wirinde iby'iki gihe, umwanzi ntagutwara ikamba ryawe, turakugenda amanywa nijoro, turakugenda amanywa nijoro. Dore wa mwanzi umwe twita ni Kristo, afite amayeri atagira ingano ye, kandi yamaze ubugingo bwa bamwe, badashishoza ngo bibuke impanuro. Mugenzi wanjye wirinde icyubahiro, aho ni umutego we wa mbere ushinze ibirindiro. Reka mu butunzi ho ahamariye imbaga y'abadashishoza ngo bibike impanuro, ariko wowe umaramaje mu rugendo, rinda umutima wawe kurusha byose birindwa, kuko ariho iby'ubugingo bikomoka. Kandi wegere Imana cyane kugira ngo iguhishurire amabanga. Wenda binginga rwose ngo mwirinde cyane, dore bamwe muri mwe mugiye gutaha, nyamara kubyemera birabagoye. Amahirwe yabo ni ry'akaribanda, kuko iby'imbere aha ni njyana bugingo, iby'intwara n'intwari zo zirambutse. Munyagisenyi Ruhengeri Munyabyumba, Kibungo Mutara na Gitarama, udutangayuza dutangira intashyo. Munyabutare Gikongoro Munyajyangu, Kibuye Kigali Ngari Kigali vi, udutangayuza dutangira intashyo. Udutangayuza dutangira intashyo. Udutangayuza dutangira intashyo. Bavandimwe bene data nshuti za Yesu, bakuru n'abato twongere tumushime, kubw'agakiza n'urukundo yaduhereye ubuntu. Tumushime kuko ibyo yaduhaye ari iby'igiciro kinini. Tekereza nawe wibaza aho yagukuye, kwari icumbi ry'ibibi byose byo muri iyi si. Ibitekerezo n'umuruho bikugeza ahaga, umutima ukaba kwiyahuza inzoga n'itabi, ariko umutima wawe utemba mituze namaho. Yesu udashimye uwo mwami wazashimane. Yagukijije amahane ishyaro bwicanyi n'ububandi, ukiza kwifuza byatumaga udasinzira, kuko igihe cyose wahoraga wibaza uti ejo nzamera nte, iki cyakubuza gushima kandi waramenye iby'ejo. Umutima wawe wari icumbi ry'ubugome, intego ya buri munsi ikabagusha kubo wirenza, ukoresheje intwaro cyangwa se amarozi, kandi nyuma y'ibyo ukumva ko nta nkurikizi. Nuko mwamara gusanga uruhijwe cyane, niko kuguha agakiza utangira guhumuka, utangira kumenya ububi bw'ibyo wakoraga, umenya n'ibihano byari bigutegereje, kandi umenya n'ingororano z'abakiranutsi. Niko kwihana maze nawe ukurikiraga akiza, none ubura umugenzi mu bantu ujya mu ijuru. Wari waramaze ibyago ubipfusha ubusa, umutungo wawe warashiriye mu bapfumu, reka amatungo wuruye yashiriye ku mushyo yabagira uwo mukuzi ukorera Satani. Urashaka kumenya intsinzi bikubuza amahoro, kandi ikibabaje mu rugo ubukene buranuma, kandi aho kubona amahoro karushaho kubona akaga. Kuko umwami aremera aragusanga, niba kuguhamagara ati ngwino usange, ninjye gutanga amahoro kuba yashaka, abarushye n'abaremerewe nkabatabara. Wari warabuze amahoro iwawe mu rugo, ntiwari ucyumvikana n'uwo mwashakanye, kuko igihe cyose wasangaga muhura muryana. Rero irari ry'iby'isi rijyana n'agahararo, byabibagije urukundo rwanyu rwo mu gihe cya mbere. Mwe yarebundi agasanga ntajya mu mariye, nuko mwamara basanga uruhijwe cyane, niko kubaha agakiza ubuntu, abasubiza urukundo rwanyu rwo mu gihe cya mbere. Amahoro ituze n'umunezero bigaruka iwanyu. Yesu udashimye uwo mwami wazashimane. Ariko se mwene data ko wagiriwe ubuntu, aho ujya wibuka ba bandi basigaye inyuma, baheze mu isayo bakeneye gusayurwa, aho ujya wibuka mugenzi gupfukama ngo basabire, yemwe bagenzi tujye dupfukama tubasabire, yemwe bagenzi tujye dupfukama tubasabire. Kuko bahishwe byinshi cyane by'ubwami bw'ijuru, tupfukame tubasabire, tupfukame tubasabire. Torero ry'Imana, untega amatwi njyewe mbibwirire, kuko Kuko mfite agahinda kenshi cyane karemereye umutima wanjye. Torero ry'Imana, untega amatwi njyewe mbibwirire, kuko mfite agahinda kenshi cyane karemereye umutima wanjye. Datwa, datwa, kuburira abanyabyaha banze kureka. Datwa, datwa, kuburira abanyabyaha banze kureka. Mbese torero, aho mujya mwibuka ko tuzatungurwa. Mbese torero, aho mujya mwibuka ko tuzatungurwa. Iki gisigaye ko mbona ushaka gusubira inyuma, wiba yiwe imihigo myinshi cyane wayize n'Imana yawe. Iki gisigaye ko mbona ushaka gusubira inyuma, wiba yiwe imihigo myinshi cyane wayize n'Imana yawe. Uti ntunyize irya nonoka nyongerera indi minsi yo kubaho mu isi nzagukorera. Uti ntunyize irya nonoka nyongerera indi minsi yo kubaho mu isi nzagushima. Ese torero, aho mujya mwibuka ko tuzatungurwa. Ese torero, aho mujya mwibuka ko tuzatungurwa. Maze kudamarara uguwe neza muri iki gihe, ushize igihunga ukibuka imisozi wirukaga. None umaze kudamarara uguwe neza muri iki gihe, ushize igihunga ukibuka imisozi wirukaga. Amagambo wavugaga mbese uzongera uyavuge kugiye kubona ishyano. Amagambo wavugaga mbese uzongera uyavuge kugiye kubona ishyano. Ese torero, aho mujya mwibuka ko tuzatungurwa. Ese torero, aho mujya mwibuka ko tuzatungurwa. Dore icyatumye kurinda kwari ukugira ngo wumve ubutumwa, rindirwe mu gakiza ubona amahoro witeze ijuru. Cyatumye kurinda kwari ukugira ngo wumve ubutumwa, rindirwe mu gakiza ubona amahoro witeze ijuru. Ariko aho guhindukira ngo ushake Uwiteka urushaho kugoma no gukabya ingeso. Ariko aho guhindukira ngo ushake Uwiteka urushaho gusaya no gukabya ingeso. Ese torero, aho mujya mwibuka ko tuzatungurwa. Ese torero, aho mujya mwibuka ko tuzatungurwa. Soma ibyanditswe byera, Amosi ibice 4 umurongo wa 10 n'uwa 11. Amosi ibice 4 umurongo wa 10 n'uwa 11. Turahasanga impamvu y'ibyo twabonye, kandi tubone n'icyo Uwiteka yabishakiye. Wari uzi ko akaga n'amakuba duhura nabyo hano mu isi tubiterwa n'uko umwana w'umuntu yanze kumva ngo yihane? Shaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa, umwambaza akiri bugufi. Kandi niwanga kumva, nawe ni kurushaho kwikurira akaga karenza ko wabonye. Kandi ikigeretse kuri ibyo, menye neza ko ikuzimu hasamiye ubugingo bwawe. Ariko twebwe bamaze kumenya no gusobanukirwa, mwihangane mukomeze icyo mwahawe. Mube abagabo nyabagabo mwikomeze. Mukomere kandi mukomezanye, kuko iyi minsi turimo ari injyana muntu. Aho mujya mwibuka ko tuzatungurwa, ese torero. Aho mujya mwibuka ko tuzatungurwa, ese torero. Aho mujya mwibuka ko tuzatungurwa, ufite amatwi y'umwuka abwira amatorero. Ufite amatwi y'umwuka abwira amatorero. Ufite amatwi Nimuze murebe iwacu urukundo rurakeba, iwacu urukundo rurakeba, rumwe twahawe n'Umukiza umubyeyi udukunda, runtera kuririmba ntashyire ejuru cyane, nishimwa nyagushimwa kuko wankuye ahakomeye. Nimuze murebe iwacu urukundo rurakeba, muze murebe iwacu urukundo rurakiba, rumwe twahawe n'Umukiza umubyeyi udukunda, runtera kuririmba ntashyire ejuru cyane, ishimwa nyagushimwa kuko wankuye ahakomeye. Dore urwo rukundo urwo Yesu yankunze, dore urwo rukundo nirwo njye mbabwira, ngo murusabe namwe maze mwibonera amahoro. Dore urwo rukundo urwo Yesu yankunze, dore urwo rukundo nirwo njye mbabwira, ngo murusabe namwe maze mwibonera amahoro. Nari narazimiye ntagira ukuntarura, nari narazimiye ntagira ukuntarura, nuko uwo mwama ndebye urukundo ruramusaba, niko kumpamagara nti ngwino ujye mu bandi, ndumva umunezero ntangira kuririmba, ishimwa nyagushimwa kuko wankuye ahakomeye. Nari narazimiye ntagira ukuntarura, nari narazimiye ntagira ukuntarura, nuko uwo mwama ndebye urukundo ruramusaba, niko kumpamaga nti ngwino ujye mu bandi, ndumva umunezero ntangira kuririmba, ishimwa nyagushimwa wowe wankuye ahakomeye. Dore urwo rukundo urwo Yesu yankunze, dore urwo rukundo nirwo njye mbabwira, ngo murusabe namwe maze mwibonera amahoro. Dore urwo rukundo urwo Yesu yankunze, dore urwo rukundo nirwo njye mbabwira, ngo murusabe namwe maze mwibonera amahoro. Najyaga nibaza nk'uko nawe wibaza, najyaga nibaza nk'uko nawe wibaza, ibitekerezo byanjye binyereka ko nta juru, bigatuma nkora ibyo nshatse ngo ibyo nta kibazo, nyamara iherezo ryanjye ari ukurimbuka iyo ntagira uwo mwami wankunze ntamuzi, akampa umunezero atangira kuririmba ishimwa nyagushimwa wowe wankuye ahakomeye. Najyaga nibaza nk'uko nawe wibaza, najyaga nibaza nk'uko nawe wibaza, ibitekerezo byanjye binyereka ko nta juru, bigatuma nkora ibyo nshatse ngo ibyo nta kibazo, nyamara iherezo ryanjye ari ukurimbuka iyo ntagira uwo mwami wankunze ntamuzi, akampa umunezero atangira kuririmba ishimwa nyagushimwa wowe wankuye ahakomeye. Dore urwo rukundo urwo Yesu yankunze, dore urwo rukundo nirwo njye mbabwira, umurusabe namwe maze mwibonera amahoro. Dore urwo rukundo urwo Yesu yankunze, dore urwo rukundo nirwo njye mbabwira, umurusabe namwe maze mwibonera amahoro, mwibonera amahoro, mwibonera amahoro, mwibonera amahoro, mwibonera amahoro. Mbega urukundo Imana yakunze abantu, irugira akagiro yemwe bakundwa, watumye itanga umwana wayo Yesu Kristo, kugira ngo agushake wowe wazimiye. Mbega urukundo Imana yakunze abantu, ntirugira akagiro yemwe bakundwa, watumye itanga umwana wayo Yesu Kristo, kugira ngo agushake wowe wazimiye. Arahamagara, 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 atabarushye mwese n'abaremiriwe, nimwigire hino musange mbaruhure. Arahamagara umwami Yesu, arahamagara ni wowe ashaka wakuruhure, atabarushye mwese n'abaremiriwe, nimwigire hino musange mbaruhure. Yitanze ku musaraba yikurwa agashinyaguro, kubw'urukundo yagukunze ngo ubone ubugingo, ariko n'uburacyashukwa n'ibyo mu isi, kandi mugenzi wanjye ari iby'igihe gito. Yitanze ku musaraba yikurwa agashinyaguro, kubw'urukundo yagukunze ngo ubone ubugingo, ariko n'uburacyashukwa n'ibyo mu isi, kandi mugenzi wanjye ari iby'igihe gito. Arahamagara, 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 atabarushye mwese n'abaremiriwe, imwigire hino musange mbaruhure. Arahamagara umwami Yesu, arahamagara iminsi yose, arahamagara wakuruhure, atabarushye mwese n'abaremerewe, nimwigire hino musange mbaruhure. Ukabeshya ukibukirirwa usinda ugasambana, ukihesha amahoro muri ibyo ukanezerwa, bakakubwira kwihana ibyo ntubyiteho, nyamara ingaruka zabyo zikuri hafi. Ukabeshya ukibukirirwa usinda ugasambana, ukihesha amahoro muri ibyo ukanezerwa, bakakubwira kwihana ibyo ntubyiteho, nyamara ingaruka zabyo zikuri hafi. Mugenzi urarushye, nyamara urarushye, mugenzi urarushye, nyamara urarushye, mugenzi urarushye, nyamara urarushye. Kandi hanyuma y'ibyo uzajyanwa mu muriro, ariko Umwami w'amahoro ateze amaboko kugira ngo agucungure ubone ubugingo. Arahamagara, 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 atabarushye mwese n'abaremerewe, nimwigire hino musange mbaruhure. Arahamagara Umwami Yesu, arahamagara iminsi yose, arahamagara ni wowe ashaka ngo akuruhure. Tabarushye mwese n'abaremerewe, nimwigire hino musange mbaruhure. Nimwigire hino musange mbaruhure, nimwigire hino musange mbaruhure, nimwigire hino mbaruhure. Ntimuherukanye inshuti n'abavandimwe, basuhuza batashye muri gahunda y'indirimbo zasabwe. Abavandimwe bene data, ibi bihe birakomeye, ndabona iminsi ya nyuma irimo kwigaragaza, ariko wowe nkabona ntacyo bikubwiye, kandi Umwami Yesu agiye kugaruka. Biteguye iki? Biteguye iki? Nugusanganira Umwami cyangwa nukurimuka? Nugusanganira Umwami cyangwa nukurimuka? Kumbona bakugira inama bahindura abasazi, bagahinduka abandi bawe kandi bagukunda, ukagenda uvuga ko batakurusha ubwenge. Ese ubwo bwenge bwawe bushingiye he? Ko kubaha Imana ari ubwenge bushingiye. Biteguye iki? Biteguye iki? Biteguye iki mugenza usuku uzabona ishyano? Njya nibuka igihe n'uwayibarizaga inguge, hari abari bafite ubwenge nyamara ntibwakuze, bari bafite amaso ariko ntibabone, bari bafite amatwi ariko banze kumva. Nyamara igihe cyarageze umwuzure uratera, nibwo bahise bibuka ko ibyavuzwe bisuye, birukiye ku nkuge basanga yarakinzwe, bagerageje gukomanga ariko bibi by'ubusa, kuko Nowa nawe siwe wari warukinze, washatse Uwiteka bigishoboka. Ukazagaruka bizaba bikomeye. Washatse Uwiteka bigishoboka, ukazagaruka bizaba birangiye. Abari bizeye kandi bemeye kuzakizwa n'iyo nkuge mu gihe umuziro wagombaga gutera, baje gutegereza bararambirwa. Kurambirwa kwabo kubabira mu gutungurwa, mu gihe basaga n'abibagiwe ibizaba. Kurambirwa kwabo kubaviramo kurimbuka, kurambirwa kwabo kubaviramo kurimbuka. Aho none nawe niba mumaze kurambirwa, wibuke ko Nowa yakoze inkuge imyaka irenga 100, maze nawe urebe igihe umaze mugakiza. Rebe ko wari ukwiye gusubira inyuma, ubwo shishikara usenge usaba imbaraga, kandi uzazihabwa nta gushidikanya. Shishikara usenge usaba imbaraga, kandi uzazihabwa nta gushidikanya. Ariko se wowe muntu uri hanze, hora wumva ubutumwa bwiza ukanguka intangiro, utegereje kubabazwa abarize iki? Ko wahawe amatwi n'amaso ngo wumve kandi urebe, nyuma y'ibyo ugahabwa ubwenge bwo gutekereza. Tekereza iki mugenzi ku bugingo bwawe, washatse Uwiteka bigishoboka, ubwazagaruka bizaba birangiye. Washatse Uwiteka bigishoboka, ubwazagaruka bizaba bikomeye. Turagushima Mwami Mana twese abubakiye, ko tutagwa mu byago byinshi n'akaga kari imbere. K'umwanzi Satani nawe utajyarambirwa, ugerageza kudushukisha byinshi by'iyi si, ariko kubw'imbaraga twahawe no kwizera, sinshidikanya nta dufite uruhare, sinshidikanya nta dufite uruhare, ahubwo dushishikare dusenye dusaba imbaraga, kandi tuzazihabwa nta gushidikanya. Dushishikare dusenye dusaba imbaraga, kandi tuzazihabwa nta gushidikanya. Abasore mushishikare musenye dusaba imbaraga, kandi muzazihabwa nta gushidikanya. Abakobwa mushishikare musenye dusaba imbaraga, kandi muzazihabwa nta gushidikanya. Ababyeyi mushishikare musenye musaba imbaraga, kandi muzazihabwa nta gushidikanya. Shishikare dusenye dusaba imbaraga, kandi tuzazihabwa nta gushidikanya, kandi tuzazihabwa nta gushidikanya. Naho nidutubira gato y'umwanzi aradutwara.